apima areba abakinnyi be uko bameze n'uburyo bwiza yabakinishamo kugira ngo yitegurire neza umwaka w'imikino mushya 2023-2024 Rayon Sport ishakamo igikombe cya championnat imaze imyaka 5 idatwara ariko nifuza kuba yagera byibuze mu mikino ya matsinda ya CAF Confederation Cup imikino kimwe cy'umunani kirangiza Rayon Sport ku munsi wejo wari mu apere sidi wowe washye kuhagera eh narabirebye minota 90 mu apere eh okay jewe ntabwo nari impari ni umukino mwabonye gute nabonye ikipe hanini yasaga nkaho yasoje umukino wayihuje na Vitaro ariyo asa nkaho none yahaye icyizere cyo kubanzamo abenshi bari baje mu kice cya kabiri basimbuye barabanza ariko harimo nabakinaga umukino wabo wa mbere nka Charles Barre wakinaga umukino wa mbere mu ikipe ya Rayon Sport Isaac Mitima na Ngenda Himana nibo bari basoje yababanjemo ku munsi wejo bahura n'ikipe ya Gorilla yeruka kubatsinda ibitego bitatu kuri kimwe muri shampiyona yaye yeruka kubatsinda ibitego bitatu ikanita nabakura ku gikombe cya shampiyona kuko burya Gorilla niyo yakuye Rayon Sport ku gikombe cya shampiyona yese yari ngombwa kubyongeraho none se yaranyimukije bitatu kuri kimwe biheruka rege nejo bundi rugire ngo ni kera ako kaho kaza kari karimo ngira ngo nejo ngabo Robe nari hano yaravuga ati wari umukino wo kwihimura turebe uburyo twakwimura kuri ya Gorilla ariko wari umukino wa gishuti by the way wanatangiye ukerewe hafi iminota 25 kuko abasifuzi bari bataraboneka amakuru naje kumenya nuko abasifuzi nta communication bari bafite yabaza gusifura kuko abasifuzi baje n'amakipe yageze ku kibuga communication ntago bari bateganyije ngo abasifuzi baza gusifura umukino oh kuko kimenyimenyi ntago abasifuzi bizo gukoresha ifumo naye ifumo bakoze baje amasaha yarenze bahita basifura match ubwo yitabajwe abatuye hafi birashoboka Jean Paul wenda sinzi ko yatuye Nyamirambo ariko yamenya Nyamirambo ariko abandi naba hafi ubwo nabari bicaye kwa Toma nabari kwa Toma mwaga kawo naje kubaza umwe muri barambwira ati ntakumbwe nta muntu nta gahunda yari hari nta communication yari hari niyo mpamvu umukino kere iminota hafi 25 abantu bari nibaza cyabaye ariko hafi na 25 ubwo umukino watangiye nkuko Lucas bivuga hari abaye impinduka wenda barebye umukino wa Vitalo umutoza yari yakoze impinduka cyane kuri aba bakinnyi bandi yahaga umwanya cyane cyane kubona Joachim Ojela akamuha umwanya ndetse n'uyu musore Charles Bale yatangiye muri bane babiri hataka umusore Prince ndetse na Charles Bale abandi bo nabari basanzwe yotsukuyemo nka Accentrale Eric Ngendayimana ndetse na Isaac Mitima nabo bari bongeye guhura kuri uyu mugoroba ni Rayon Sport njyewe franchement ko nayibonye biracyari bishya kuko ni ekipe itari yahuza abayibonye kina na Vitaro nabayiraye bayibonye ahangaha wenda n'umutoza wenda nawe kumunumvisha no muri interview yabivuga yuko par rapport y'umukino wa Vitaro uyu kumugoroba wejo bakinye nabi uko watabyifuza ni ekipe ubona yuko kiyubaka ntago bari bahuza ariko nibyo numukino wa kabiri muri season nshya umukino w'imyitozo uhindagura cyane buretse ko wenda turi kubona koresha amazina yarasanzwe ariko se byibuze imikino nk'iyi ngiyi y'imyitozo burya mbere na mbere umuntu aravuga ati niba iki biri positive umuntu yakuyemo kuri n'abatabashije gukurikira umukino mwadufasha kuvuga muti twabonye ibi nibi ku makipe yombi niba iki biri negative cyangwa byanatera impungenge abakunzi b'aya makipe mu mwaka w'imikino mushya mbona n'abaturage bari benshi ariko bari benshi bari bahari bari bahari pe umukino bari bahari njyewe icyambere nabonye umuzamu Boneri atanga icyizere Boneri ku munsi wejo iyo ataza kubana save ngiye burya ndamwemera iyo ataza kubana save ze ino mukino Rayon Sport yari kuyitsindwa yagiye akora ama save cyane cyane mu match ijya kurangira yagiye akora save zikomeye nabonye Boneri ngiye namuhaya amanota kindi gice ndani mu mpande muri defense mu mpande Serumogo ikinyi minota 45 avamo nubwo n'umusore twa Didier waje kwinjira nawe yaje kugira igice cya kabiri cyiza bravo nawe wa muravuga ati ni byiza undi ni Majaliwa ikintu kimwe mbona nabonye Sheikh arajarajara ubona arajarajara ikibuga cyose aragenda kwibaza ari hehe arimo arakina hehe
Je ni none avuga gusa ku munsi weje arafite amanota nawe yagize match nziza cyane musore twa Majaliwa akiri cyo cyo nabonye kindi cyo gukosora cyane Charles Barre nawe naramubonye ku munsi wejo arashaka gukora byinshi n'umusoro kishaka guruka ibumoso yasaga nk'akini nyuma ya Prince cyane ukabona arashaka gukina ibintu byinshi ariko ku ngufu urabona ko n'umusore watanga akazi ariko gice kinini gikomeye kuri Lyon Sport ni gice gisatira barazamukana umupira bakabari mu bwo buryo ariko final third cyangwa byandi touch ya nyuma yo kurema igitego ukabona biranze bikanga precipitation zitandukanye gutakaza imipira nicyo kintu ubona yuko mu byukuri kuri Lyon Sport ikindi ninde wo ubona kwibura umuntu nka numero 8 wo gutanga imipira ala ruvumbu wandi ushobora gutereka umupira ibumoso ushobora gutereka umupira buryo ushobora gutereka umupira muri axe ubona yuko nacyo ari ikintu nabonye kuri Lyon Sport cyane cyane igice gisatira of course n'ubwogarizi yego kumunsi wejo bwari bwikamase ariko ubona yuko harimo tudeshe tumwe na tumwe umutoza kwiye gukoba kuba yakora nawo ubundi kumunsi wejo nta bintu byinshi biri positive cyane ku kipe ya Lyon Sport wambwira byabaye mu kibuga urabona ko ni ikipe ikiri kwiyubaka bo ye pre-season nk'izi match ari ibice nka bibiri cyangwa se bitatu ku giti cyanye manifuza kureba kugira ngo wenda nze gutira de conclusion yego wo tubaza kiri kubyerekesha tous les aspects positifs et négatifs icyambere ku gitanya nireba ndeba sharpness nkwisinze kino gitego koko kimeze gutya solishye kuguca mu jambo ndabona banahusha ariko byinshi nanone yego she uti yewe niba nifuza byibuze kureba ibintu bibiri cyangwa bitatu mu byihuse cyambere nuko banifuza kureba sharpness kuko abantu bavuye muri vacances abantu basipoza ko babyibushye abantu basipoza ko boyongereye ibiro abantu basipoza ko kwiruka bigoye franchement parla ayo makipe yombi abiri wajya kureba no bo Vitalo yari hiruka gukina na match ya mbere ntabwo ubona ko rwose bari kure ya ritme ya match kandi champion itaratangira c'est-à-dire kandi buri minsi mike bivuze ngo Sidik izi match zo kwa makini abakinyi bashobora kuba bakora ama individuel menshi rwose ubona ko umutoza franchement ku physiquement ubona ko abantu minota aha urabona ko ari kuri ritme ya match ni mpamvu ubona n'izi match zikuri ritme icyo kintu kirimo kirahinduka muri football turimo turareba mu football ni modern meme no kwisi yose umukinyi nagagigena muri vacances mu ningo ni vacances no hari byakora hari byabonye umwanya gukora ku mupira arakoraho vraiment c'est positive di manière générale cyo ni kintu kiza cyakabiri ubona nko kuri côté ya Lyon Sport wenda nyitinzeho ikiri positive umukinyi ku giti cye aho yabwiwe gukina duka ndimo ndareba nkabona no seulement côté physique même côté technique ntacyo yakwimye ntacyo yaguhishe donc hari ukuntu umukinyi akwirika murya umukinyi waguhishe ibyo afite burya bari très dangereux ariko umukinyi wakweretse ibyo afite umenye ngo ndamukarifia muri we buryo iyo ngiye nk'umwizamo bonera rakwerekanye ibyo mfite ni ibingibi kuri save runaka sibyo mitima yiza karimo rakwereka ibyo mfite ni ibingibi kuburyo buri wese ushobora guhita umujaji ngo avuga ko nyine namujija meme no kugira kuri prince ndamujija kuko nibyo afite bigufasha iki match nkizi ngizi y'umukinyi yakweretse ibyo afite bigufasha ikingiki nacyongeraho cyangwa ikingiki ndagishimangiraho cyangwa se uyu mukinyi naye mpamvu uri gutera de conclusion y'abakinyi kuko ari byo tubonye kuri izi match c'est vraiment positif kuri aspect mental y'umukinyi umukinyi kujya mu kibuga cyane cyane iyo bikubitanye n'umutoza mushya je ne sais pas si je me fais comprendre là iyo umukinyi akubitanye n'umutoza mushya akasohora ibyo afite byose burya ku mutoza c'est vraiment positif nicyo nabajije kubona ariko match nkizi ngizi ikindi manifuza kubona ku giti cyanjye eske understanding y'ibyo umutoza yababwiye gukora gusobanukirwa Sidik wabivuze neza ya 24-4-2 un peu en losange sibyo match gitangira côté Lyon Sport surtout que wabonaga ko Mediane yari Majaliwa ndetse na Ndekwe plus uyu ni Barre
Charles Barry ariko akakorera mu mugongo wa Prince hanyuma les extremités zikaza kuyu ngoyo Ogera ndetse na ruguru hari hari Youssef ariko 45 minutes nge nabonye muri yo 4-4-2 nabwo nigizemo nabyibuze ibyo wakeka ko ari banze ibanze niri Pep Guardiola akunda kukimangira ku kintu kitwa positioning umukinyi guhagarara mu mwanya we shidiki guhagarara mu mwanya wawe si vraiment important ko ro systeme ni kimwe l'animation kikaba ikindi na discipline mu kibuga kikaba ikindi kubyo umutoza yabwiye gukora bi n'umutoza nawe akagerageza niyo mvu ari kuri touchline kubabwira ati akenshi na kenshi muhagararaho nababwiye kuko niba wibuka nka carton jaune yabaye osidiki mwibutsa carton jaune ya ndekwe qu'est-ce qui s'est passé nuko hakoze monte ya Serumogo Serumogo umupira wa utakaje uwo bita Ogera yamaze kujya à l'intérieur couvertire ntayo mu mugongo niho barangije baro ikosa direct donc ikintu cya positionnement nakibonye kigoye cyane kumukinyi ngandekwe kuhagarara muri wa mwanya box to box nta birimo arahagarara kwa bamitima ukabona ko positionnement mu bataka bayo Tamare nturi nyuma y'umwataka Charles Bale nturi nyuma y'umwataka uri muri akina kuri les extremités yari harimo indiscipline de faire au niveau ya positionnement n'ikintu gikomeye cyane yahisa hindura araza kinisha umwataka umwe ndetse ahubwo kuri umwataka umwe tubona ubita Charles Bale atangiye kwexprimer neza so il faut que byibuze umutoza utazi adversaire umutoza udafite utaramenya abakinyi be kandi birumvikana mais quand même il faut veiller ku bintu biri basique positionnement y'umuntu faut kugira discipline il faut gukira icyo gitsuro umukinyi kuko muri football turimo turareba umukinyi gutakaza umwanya we metere shanduka sakutsher adversaire bibikomeye cyane kuko urabona ko ikipe ya Gorilla yabapojije pas mal de problème kugeza igiye Rayon Sport ibashe 45 minutes irangije dashose mwizamo suko ibuza ama individualité yakina face ya Gorilla mu byubahiro byabo ariko plus mugira discipline mu mikinire yanyu muri positionnement surtout niyo mayoneze ntiyafata cyane cyane ko ni umukino wa kabiri ngiye wenda no kubindi nifuzaga kureba est-ce que effectif muri rusange effectif muri rusange kuko tugiye kujya muri champion plus y Rayon Sport igiye gusohoka sibyo kandi irasohokera kuri chance ikomeye cyane numva au niveau y'ikipe ya match ya kabiri ariko se iyo effectif ya 11 nabaza kurwanira kuko ni byiza ko ugira beaucoup plus de solutions urumutoza si turumutoza mushya ibisubizo byawe 11 bishobora kuboneka kuri realiste ya Rayon Sport ariko ndimo ndareba ibisubizo nyuma y'abari ya 11 biragoye il faut que hagira au moins 3 4 joueurs bandi de qualité baza kugorana hari ndatanguruye nko muri access central iyo ndibye match yose kuko uyu mutoza kinakoze nta mukinyi adakoresheje nawe nababana batoya kandi minota yagiye minota yagiye ku experience which is good ariko iyo ndiba muri defense centrale urabona ko ubona ko umukinyi kamere muzamu kwanza ubona ko umukinyi nsoza ubona ko umukinyi boneri mwizamu afite amanota muri imikino ibiri bisa nkaho yasoje n'ubwo yasoje champion ko twagezeyo tubona ko boneri wa mu prefere mbere Adolphe yego nene wakin umukino nyuma y'igikombe cy'amahoro merci beaucoup ubona ko kamem si uriya muzamu yaje mushya ariko izi match kwiga ko boneri ariko ubundi ndeshehe gatuna nakunganiye nta nubwo cyagakwiye kuba igitangaza ko boneri kuri hierarchy yaza imbere ya bon ya Adolphe n'abandi bari bahari ngiye mbona boneri vraiment boneri yari muri nka sezo ya 10 ingiye agiye gutangira uretse nibyo ngibyo uretse ngibyo Cerise Rogato n'umutoza Carlos yigeze kumutekerezaho n'umutoza Yamine Zerifana yahageze yaravuze ati ndabona ari mwiza so c'est pas pour rien abatoza babiri n'umutoza wazamukiye muri n'umuzamu wazamukiye muri Airtel Rising Star muri 2013 na 14 bari bato cyane 15 bajya gukina muri Nigeria nibwo icyo giye yamenyekanye Bonere avuye Rubavu so uyu mwana rero ngira ngo kuba yaza sinakiri umwana uyu muzamu kuba yaba nimero ya mbere imbere ya Adolphe we tuzi byibuze muri urwo ruhando 2019 ntago cyaba ari igitangaza so igitangaje kirimo ahubwo hari Sidique na She kubona ko ku muzamu mwiza wa championnat ya Uganda sofa bikugaragara ko uyu ngafite amanota kumurusha
igitangaje umwiza wa championnat igitangaje ijya guscouting umuzamu kugira ngo azeme ikipe ya umuzamu munyamahanga wagombye kuba ufite data cyangwa se ibimenyetso cyangwa se ijisho rigaragaza ko ibyo bonera bura ni bihe kubujyo najya kuzana umurusha wagombye kumetriza boner na Adolphe kuko bwo iraba ari incuro ya kabiri ryo yibeshye ku muzamu mwaka ushize yabaye Kabuil urakoze uyabaye Tamale urakoze kuri Tamale wenda ho ntitwavuga ngo bari bibeshya aracyari kare n'ikiza gihari championimo kuvamo abo base boate tubona nivo yabo ndumva na Kivu ni higuza umuzamu ndumva na Etoile ni higuza umuzamu na hantu bagire kore abazamu ikomeye kuva kuri ba Denis Onyango uyu mwana wakinaga mu ikipe ya Elmere ko ifata igihe kinini Jamal yoba Ismail Kite Ismail Ndera watendo sinibuka izina rye ku muzamu abayi wa mbere muri yo championa ubaye muzamu mwiza muri yo championa umuntu yavuga ati reka byibuze abantu bakomeze kumuhiya igishye oya nibyo byiza ariko la logique yaba nziza ruka ni ugiye gushaka umuzamu this time byibuze shaka umuzamu ubanza mu ikipe ya cyane mu ikipe y'igihugu burya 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 na wa wunduje gukina nawe urugero Petero numuzamu mwiza Ismail Watenga anakoze Samir Petero apere numuzamu mwiza watwaye icyo aho ngaho mvuga bitandukanye na Kabiru wa rumuzamu wa gatatu muri Yanga urakoze adakina ukamuzana muri Rio kukavuye muri Yanga gusa urwego twararubonye ariko umuzamu wabaye wa mbere muri Uganda kuko yabaye umuzamu w'umwaka muri Uganda muri championa yose mu ikipe ye araba flop urumva ko we umuntu yavuga ati haracyarikare haracyarikare ariko message naha uyu muzamu bonera hari azagukonkiransa ahubwo ni nacyo cyaba ari cyo cyiza uko birarimo arabibona arimo arabibona ariko nanone burya ku muzamu il faut trancher hakirikare okay kuko nta minsi hari so tujye muri defense ya Lyon Sport iyo ngiye muri defense centrale mu mikino tubonye nge ntabwo mba nifuza kumva ko mu miti nako Eric Ngendayimana namubona muri kuza hari inyuma Eric Ngendayimana yagumye gukina mu mwanya we komsa hakaza umuntu uri muri poste koko mbona mitima Isaac n'uburyo ubona champion yarangiye aracyari kuri ya ritime ku buryo mitima Isaac ubona ko yavanza abandi bakarwanira uwo mwanya ese abandi ni bande abandi ni Abdul Capitaine sibyo abandi ni Mabre wavuye muri Kiyovu sibyo tuzi eka ngarukira aho ngaho kuko ntabwo numva impamvu yo kubricola ugiye mu marushanwa akomeye cyangwa se ugiye guranya igikombe kuri championnat tubona igiye gukomera muri ubu buryo ariko ni bricolage ko twabonye Erika kina sezo yose muri Kiyovu nko muri Axe kandi akitwara neza ariko yari bricolage ishusho kumena ni mwiza rero bricolage mu byukuri no ikintu gihari ni kimwe burya ntago stickinga ku kintu kimwe ibintu birahinduka Mascherano yagiye gusoza kariyeri yari umudefenseur centrale sibyo kandi abyitwaramo neza muri Barcelona c'est pas trop bon sibyo nuko yari FC Barcelona Erik Ngendahimana ni sezo zitari munsi ugiye kureba muri no sezo igiye gutangira ubanza ari mu bakinnyi batanu bamaze igihe kinini muri championnat yo mu Rwanda aho numva she nawe ari experiment aho mbyumva rukase j'espère que choix ya mbere kumutoza yagakwiye kuba muri axe muri bariya batatu Eric we nakaguma kuri numero 6 ariko no kuba yamukinisha kuri numero 6 izo si bwa bari ubwa mbere tunahamu izo ni zindi ko bura numutoza muranaganira akanako ukabona mubaza izo ni zindi sho ariko tugiye mu guhita mudura kuri sho ya mbere kameme niyo a discuter kuko sezo ni ndende so mbona ko muri abo ngabo urabona ko mariage ya Abdul Rwatubyaye na Aimable haraburamo icyo bita za vitesse zihuta kubata kubona ko bari profile zimwe zinda kuba zimwe kuko hano mu Rwanda dufite tendance yo kumva ko umwa defenseur agomba kuba mu defense ibigango ariko le monde turimo harimo na anticipation y'umwataka ibyo agiye gukora ifo ke biyamiriyora aho ngaho kuri icyo kintu kuko Abdul tuzi cyashoboye ariko nkabona ko ariko umutoza yari yaciye amarenga ko Shuaye ya mbere ari nikamba ariko umukino wa mbere wa gishuti Aimable na Abdul bagira amanota make ya mice cya mbere ku mukino wabahuzaga n'ikipe ya Vitaro cyangwa se ashaka no guhindura reka tuvuge gutyo reka tuba no reka oya reka tuba reka twe kubanga ashaka guhindura yagiye guhindura kuko abona ko byari bimeze nabi nubwo ari mu mukino w'imyitozo
ntabwo mu byukuri minota 60 Abdul yakinanye na Imabri bari bafite amanota meza. Twarababonye bagorwa no gusohora umupira, twarababonye 1-on-1 bananirwa gukiriyaringa imipira. Ni cyo cyitego cya Gorilla Team jaribo bari muri axe. Niyo bari bari muri axe, ikosa ariko sibo bari ikosa ryakozwe na Ndekwe. Ni Ndekwe yakoze umuntu. Ikosa riri bet. So aho rero ku mutozo urumva yuko arakomeza gushakisha ariko bikanerekana ko kuri shehe kuri urugo ruhande ese ubundi mujya ashatse no guhindura afite abakinyi byibuze bane bo muri axe centrale c'est ça mita mbona ngiye ko byibuze mu defense centrale yarakenewe arakenewe biba ngo yari arakenewe mu byukuri arakenewe mu defense centrale bose kandi uza gukonkiransa bose abo bane yagakwiye kuba ari umukinnyi uza bose bakaba banajya ni munge yego kugira ngo urumva kuko iyo aranje mu kibuga Abdul tuzi icyo ushoboye n'undi tuzi yashoboye uvuga ta ngomba gukora cyane ubundi koko kuri Rayon Sport na sezi ishize byagaragaraga iki keneye umukinnyi muri axe kuko iyo habaga ikibazo Felicien ni wazaga gukuvura muri axe oya ni gihe rero noneho Samuel avuyemo akinjiramo Nsabimana ntabwo twavuga ko bongera effectif ni nko gusimbura wagi ubwo ahonga wawe wenda kuri no mikino ibiri wowe nk'ijisho rya ribonye ko reyo ikeneye undi mu defense centrale okay kuba kina ku mpande sasa kina ku mpande ngiye mbona nta kibazo kinini gihari cyane cyane ko umutozo kintu yamushimira yatweretse ko bishoboka ko uriya mwana Arsene yakina lateral gauche ejo yarabanje kandi ukabona ko koteye ibyo arimo aratanga bise nk'ibyo yatanze mu maci ya mbere ngiye vraiment impression agize on dirait un nouveau mangwende kuko umutoza naje ku ngufu hariya imbaraga 1 contre 1 baro pie vitesse kuba yakinana na mugenzi we tufite abakinyi misemo na ko peut-être harimo abakinyi ba baratarare batatu eske ganijuru sinzi ikibazo afite kuko yagombye kuba yarakoresha arimo bizamini ariko naga amasezono yarangiye oya ari muri exeta ko numvaga barimo n'ikintu cyo kumwongera ngo amasezerano y'umwaka atuka yonde baganije rutuzi prisura muvani mwuva muri gasogi akimubugingo mbonaganije ryo yabihomberamo ahubwo tukabona konkurrence hagati ya Kim na Arsene ejo nangi yaranye impression ya Arsene sobora kubona konkurrence hagati ya Kim na Arsene abyitoje cyane yavamo mu laterale mwiza nuko riga bagenda bahinduka je ne sais pas ko mutoza aravuga ngo nkeneye numuraterale wagira na sense yuko yatsinda ama entraîneur buryo bagira ko kazi ko guhindura abakinyi rimwe n'imwe profile zabo nge narebaga nka action y'umukino harabatangira ari abaraterale wenda bikazarangira babaye abawinga b'imbere harabatangirira imbere bakabasubiza inyuma atahubwo wowe uhereye hano inyuma nibwo watanga umusaruro kuruta arimo n'abakina poste zose Yego Vincent Abubakar uyo muri Cameroon yatangiye akina mu izamu avayo akina muri defense centrale ariko ni mu bwana avayo akina buhoro buhoro imipira yayo akina muri Cameroon mu batu niveau professionnel se non pas professionnel mais oya reka turemo biri professionnel bibaho turareba muri ibi professionnel none se nka Bukayo Saka una Emery ntiyamusanze ari umuraterale yego bibaho amugira umuwinga bibaho rwose imana ishimwe manga ntanze urugero oya Arsene Arsene ashobora kugorana kandi ya dukeneye imyanya abantu benshi kuri ya myanya ruguru kubona Serumogo afite dubrire wa Didier c'est pas mal Serumogo nako umukino Serumogo na Didier ni upgrade ejo ejo nka Didier yagize icyo cyakabiri cyiza Serumogo amunaga ari ukuntu byamugoye wenda we na Ojera permutation kuzamuza dubrire mugabo na byanze ariko Didier yinjiye mu cyo cyakabiri no Didier majari wa hari hagati hari ikintu yatweretse ejo gikomeye cyo kwambura imipira ni ngufu this time apana kuba holding midfielder gusa gufata umupira kwa ukina ariko je yambuye imipira myinshi en contre eruka myinshi ni ngufu kandi kubona ni sans faute vraiment c'est vraiment positif ku muntu ukina ile ya poste de sentinelle majariwa irera ariko umuntu mbona ufite amanota make cyane n'umuntu witwa Ndekwe bakinanye hari hagati Ndekwe positionnement ye iragoye kujera Ndekwe il est vraiment indiscipliné muri mu byerekeye muri zone akiniramo arsha gukora imipira myinshi muri surface itanakenewe. Oya ugashaka ko ari umukinnyi wanakoze no ku mipira ejo myinshi usanzwe kuri Ndekwe. Myinshi
kuri zone zitanakene no ku mukino wa Vitaro banza ari wakoze ku mipira myinshi cyane araba n'ikimenye ahubwo ikibazo umupira uko afashe arawubyaza umusaruro akoresha iki nikosa yakoze nikosa navuga riri bet urabona ufuturutse hari inyuma urabona abandi baje kumwataka awuye gukora kuko nkura mukinyi wa gorira kuri ngiye mbona afite amanota make ya niyo mpamvu wowe uri kudemanda envelope witi box to box hari kintu burya umukinyi hari buri muntu agira karite na defense kari turi amuhunga gira bigaragara ko ari umutravayeri ndekwe kuko burya ntiwakora ku mipira ingana kuri yuda travaya mu kibuga bitsaba ku disponibilize dusanzwe tunamuzi ko numukinyi uba wiruka asho no kuba nuko bara mu Rwanda tutabara ari kilometero ashobora kuba yirukanka byinshi kuruta abandi cyane ariko afite defo imwe ikomeye ishobora no kumukoraho muri kariyeri baro nibwi umaze kuyifata urayikoresha iki ariko ibyo byose biraza kuri cyakirishye yahereyeho defo yambi hehe defo yambi 10 umwanya nyawo kera position mayo nekereza ko harimo nakaboko k'abatoza abatoza se bo none bana kubwira bati nyabuneka garukira ha cyangwa bigenze gutyo impamvu nahereyo navuga ati byibuze ro minimum ku mutoza mushya ugomba guhana position mayo n'ikintu gikomeye meme no kuri niveau international izi niveau tubona zo hejuru abikubwira bati yari ari giyewe ibyo nakoraga muri Barcelone nari gengesera kubera Pep Guardiola nari discipline muri positionoma turabipfa nigize no gutsinda n'igitego nataye umwanya wanjye ahita nkuramo kokanya positionoma muri football modern aho ariko nakazi ko mutoza eh meme numukinyi ariko bien si numukinyi utabikosoye bigukora harimo kugira work rate ni kimwe ariko no kugira understanding y'umupira ni kindi nubirukanye nk'inkoko yacitse umutwe exactement yego ubona ko kameme arimo arimo ikindi kintu ngiyewe ngona ndekwe ku mipira afata aba yabonye harahatinda kwirekura agomba kwirekura vuba harimo understanding jisho aho yagombaga kurekura umupira atinda aho yagombaga kubutindana akawurekura cyari muri understanding ya game urabyumva uribuka kayo umusore witwa Vinicius wona dukunda gutanga ingiro kuri abo baba ari ibindi bikabije Vinicius bajyaga bamuserereza ngo aha acenga aho yagakwiye gucenga umuntu arapasa umva understand aho yagakwiye gupasa agacenga icyo kintu yaragihindise zishize tubona Vinicius ohindutse uteye ariko byose bamwe bava kuri kusoma no umukino icya position icya positionoma cyo nekereza ko umwanteriye cyose byo kurekura umupira na positionoma byose binjira mu gusobanukirwa akazi ugiye gukora ejo arabyagira ukabona nakunda iyi football turimo turareba physique nimwe taranimwe meromantare yo gusobanukirwa ibyiye gukora nikindi nishe kingenzi ikintu gikomeye muri imizi aho ibihe bigeze ari ibihe bigeze pina maguru ni je d'équipe naga ari umukinnyi no kugiti cyo n'umuntu ko narakubwira ko nk'umuntu yitwa ogera byakoze 45 minutes ziri moshe mbi uri umufoyeriye ni muri 4-4-2 wagombye kuba uri kumwe na Serumogo kuri linye ariko muri azare interieur ngo iri ya laterale gauche ya adversaire umusigiye umwanya undi umusiza ari wenyine mu giye mwabuze umupira ifo kugira iyo akiriya umupira bate ndahagarara hehe nabonaga byaranabugoye ndabona yarahinduye agasatsa ari anafite ubushake bwo gukina kugira ubushake ni kimwe gusobanukirwa ugiye gukora ni ikindi urabona ko yego afite concurrence ngiye kuri Haji wagiyemo muri Dezemita oya haje na Didier afite baraziranye afite concurrence bremazari nyinshi yikumva ko ari umutitirere ariko she ikindi ni yari match ya mbere we na Serumogo bakinanye n'est-ce pas erega ni erega turi ku mukino w'imyitozo urumva rero ko automatisme ako kanya oya buriya sino na automatisme gusa kitabahuza na concentration ya match y'imyitozo buryo si kimwe ni ya match y'ibiraga erega nateraga gacisho ku mutoza Zerifani yari ramantaga cyane kubakinyi ukabona oje aramuhamagara cyane ujera urumva ruka ukabona nyine ntaga arimo arakuri byo umupira turimo turarewa 23 je répète encore une fois witu mwanya wawe witwa kugomba gukina kuko football irimo irasaba ubufatanye ukutaye umwanya wawe uyikisha abandi uricisha abandi so exactement so hagati mu kibuga uti twabonye umukinnyi ushobora kwambura imipira undi amanota ni make ndekwe n'umukinnyi ubanza ni yari nabonye nanone undi mukinnyi wacu impande za Rayon Sport uti umuntu witwa Ogera nawe amanota ni make amanota ni make ahubwo Yusef nawe ku ruhande rw'ibumoso bite nabwo ninye atari byiza cyane kuko yatakaje umupira l'expose hariya ahubwo nabonye Useni mwiza nyuma y'umwataka kuko nawe ashobora kuwakina muri Dezemita kuri Yusef kuri Yusef so it's better ko kuko nawe afite defu
atinda n'umupira cyane akayitakaza myinshi uko itinda nani kandi haramazone utakazamo imipira ukaba we exposure transition adverse zikomeye cyane hari igitego bari babatsinze kuri Vitaro ku mupira atakaje ari kare hagati mu kibuga so, je préfère rero namubonye ari mwiza inyuma y'umwataka kuko adversaire yarahangayitse cyane numero 6 uko ngiye niba ndi gukina nyuma y'umwataka bivuze ngo uwo ndi buhure nawe numu sentinelle adverse yaramugoye cyane yakoze deuxième mitan nziza ahubwo nshimishwa na condition physique ce n'est pas mal n'icyo cyatunguye ubona ko hariya nyuma y'umwataka yaba mwiza cyane gukorerwa amakosa menshi ahubwo akirinda gutera set pieces ko nabonye atari ibintu bye ejo ibyemezo bye byo mu mpira iterekano byari bibi cyane gukora interior GPA kona mbi mbona byari bibi cy'umpotse agiye atera mbona ko peut-être kumukinisha nyuma y'umwataka kuri ngiyewe Ogera plus Haji ibumoso guko naho arakina Rayon Sports yabifite abafoyiriye beze ba provoka so kuri attaque dio yabataka babiri yari yabanjemo ntabwo ari nziza kuri ngiyewe nabonye ahubwo kukina mu mwataka umwe kuri Charles Barre byaba byiza guko urabona ko Prince ubona ko arashaka kumukinisha mu mwataka en pivot ariko yaba mwiza nk'umucokeri mu gihe habaye ikibazo cyo gushaka burya abazungu bakunda abakinnyi bafite profile nka ziri ya rimwe na rimwe heti yishobora gutuma kuko Tamare yanatsinze n'igitego mu kino ubanza kuko Tamare si mubi Tamare afite piego afite n'ibale anybody Tamare ni umuzamu Charles Bale Charles mbona ari mwiza cyane afite shot ryiza asaba kuri profondeur afite numero 8 mwiza nka Youssef urazo passe nka ziriya nabonye hari combination imwe byeresha tubakoranye hariya mbona byaza ariko Rayon Sports igakenera undi mwataka waba mwiza kuza gukonkiransa abangaba ko nago wajya ku rugamba ufite abantu nka ba Seki ankoru ya wadukira. Ese nu wanako ce n'est pas ni Rayon Sports. Amona vi. Nuri ya muhungu Prince ahubwo Prince yagombye gushakisha rotando je que anima equipe atari Rayon Sports. Kuno mwana peut-être ruzagira avenir. Ahubwo bagombye gutunga. Sanze yaramushaka gacyane. Ahubwo byari kuba ari byiza cyane kuri we gushaka rotando je ku equipe atari nka Rayon Sports. Aremye ikintu cyo kuvuga ngo Rayon Sports nta wundi mwataka ifite mu munyarwanda. Nacya kibazo cy'abanyamahanga cyo gu Icyo kwikirira uko bisa kose bavuga bati niba no kwa ngo Rayon Sports niba igize nk'amahirwe umuzamu Bonira agafata akaba muzima byari bera umwanya ari imbere ariko kuri Rayon Sports ivuga iti duti kibazo cy'abanyamahanga iyo bashoyemo bose kuri bande tushe na wundi mwataka aho utabona ko uyu mwana afite potentialite kandi acyari muto neje wundi yakinaga mu batarengeje imyaka 23 oya nsotse muri Rayon Sports byaba byiza Asotse muri Rayon Sports gushaka umwanya mwinshi wo gukina. Niyo yabameza 6 rega by the way. Bitije umukinyerega sitegeye gukamara sezo yose. Hari kintu yazagufasha. Naho kwicaza umwana ufite potentialite kuri azakina imikino mikeya n'iminota mikeya. Mbona ari kumwicyo kuko afite effort. Afite effort kandi ukora n'umubiri watangiye kuza. Ariko Charles Barre si muremure. Ya ntago ari mu. Jere mzuri ariko. Ntago ari muremure ariko muremure. Kinyiriye mobile. Uri mobile. Uri mu très mobile ufite ngufu. Mbona hano ku ifoto mbona. Oya ntago ari muremure. Ako ariko nuko hagaranye na Prince na. Oya Prince Eric. Na Eric ntago ari abakinyi bagufiya. Eh ntago ari abakinyi bagufiya no mupimira. Ariko nyine uramupimira kuri panel. Oya ikindi ari physique. Afite imbaraga. Na rwose ubona ko mwana wumwe afite imbaraga kabisa ushobora gupivota profondeur ufite shot rikomeye. Icyo kintu cy'umwataka kuri aba ba Prince ni biko umutoza n'ubu aracyensitsa gushaka umwataka wo kongeramo utayizamo kongeramo arabivuga ati n'umutayizamo wabonana amahanga yaba ari byiza cyane kuko urabona mu byukuri yabona umwanya wo gukina mu gice cy'akabiri haje abandi bakinyi haje yagize igice cy'akabiri cyiza Didier Sava ariko undi muntu nabonye uragize match mbishe ifaso ni ifaso bona ni tremo ayo wagira ngo amazimiso zakina bona amazimiso ariko nabonye umukinyi ngiye uremeye n'umutoza yabaye decision yavuze ati bona amazimiso wagira ngo amazimiso adakina nabaye dossier ni mikino ibiri ariko ntabwo ndabasha kumubona côté aho umwanya mwiza yakina muntu wowe ko nabonye umukinnyi wi reserve kuri match ya mbere nejo wabonaga nta ibintu biri simple biki funga ballon ya itapashe funga ballon ya ipashe udafate utagira initiative iyo turi kuvuga ku munyamahanga agomba kuza ukabiyo gukora difference igaragara Rayon Sports mbona hani igomba gukora cyane ni kuri turi yongo rwayo mu axe centrale mu mediateur mwiza n'umwataka
abakinyi batatu aba winga se noneho kuba winga ko naho bi bitoroshye kuba winga ntagari bibi ntagari bibi kuri jewe afite solution afite solution ashobora gukora nazo ugera attention aje no mukinyi mwiza aje no mukinyi mwiza kuri jewe ntagari bibi kuba winga ruka ntagari bibi ariko hari ya kabisa au cœur du jeu kubona ngo ngo njyo icyo cyambere kirarangira zero tir cadre uraza kubona tir cadre ku munota wa 70 kandi buryo impande umva rero ko hari uriya na umuntu ukireye umukino ninde wawundi ukireye umukino wawundi uza gutanga iyo pass zo gutanga ritme ya match absence ya ruvumbu peut-être uri tuyibona muri match mijambo Zerifani ni umutoza wa Lyon Sport match ya kabiri ni kimusigiye reka twumve iki yabwiye abanyamakuru nyuma y'uyu mukino uyu mutoza umunyatinizia non je parle toujours de le milieu terrain et l'offensif Vous avez vu aujourd'hui donc sur le plan offensif ça Ku giti cyanje hari abakinnyi ntanyuzwe n'umusaruro wabo mubone ishimiye nagaraho kuri barutahezamu no hagati basatira mwabibonye uyu munsi ubusatirizi hari bipire yo kurangirizamo dupfusha ubusa oya ikibazo cyawe kirashotorana no bivuze nge narebye amashusho ye ni umukinnyi mwiza yakinnye henshi gusa ndashaka umukinnyi ukora adatembera mu kibuga mu byo nifuza ni umukinnyi ufite ubuhanga n'ubunararibonye yakinnye hanze mu Bubiligi muri Maroc yagize umwaka mwiza ushize kuri njye ndifuza uza gukora nago byoroshye reba amakipe tuzahura kuko arimo arakora yaba Super Cup na champion abakinnyi bari kwitanga bikomeye kuri ubuhanga kugitike ni umukinnyi mwiza kuri nge naze aje gukora ndetse no kukinyopfura ni ngombwa kuri nge yaba mu kibuga no hanze y'ikibuga gusa kuri technique uriya musore afite ubuhanga la discipline je dois hors de terrain et dans le terrain donc sinon donc sur le plan technique le petit Il n'est pas mal, il a des qualités. Ya, Zerifani Yamen. Zerifani kuri we ngo ejo abakinyi bashya mu byukuri bari muri Lyon Sport ntago yashimije n'umusaruro wabo. Ntago yashimije n'umusaruro wabo baracyafite kazi gakomeye ko kumwireka kugira ngo bajye ku rwego abifuzamo n'icyo umunyamakuru yaramubajije ejo ku munsi w'ejo hari bihuwa yuko ruvumu ngashobora kugaruka. Kana nayo makuru arahari ko ruvumbu cyane cyane muri wa mwanya ashe bavugaga ninde ushobora gutanga tempo ya match nimero 8 mwizo ushobora gutanga imipira ivi imbere igi imbere ruvumbu giye jina ryagarutsweho ku munsi weje mu kigano abanyamakuru umunyamakuru arakimubajije ati se ruvumbu ko bivuga ko wa mwanze nibyo ati ntagiye ntago na mwanze na ibyo videoze ariko ruvumbu tutanagiye wenda muri byinshi kuko twebwe twamubonye n'abantu tembera mu kibuga nabonye ruvumbu sezo ya mbere azano mu Rwanda ufite ibiro byinshi ariko ruvumbu wajyajeje gukora ikinyuranye isezi ishize nabonye ruvumbu tari nivo iyo ikarakara yo hejuru rwose ntago ruvumbu ntago si we wakoze ikinyuranyo muri sezi ishize mu ikipe ya Lyon Sport yari Lyon Sport ubona ko shehi irwana cyane iteze cyane amakiriro kuri Onana kuruta kuri ruvumbu umutoza nabigarutseho yabivuze iyi nawo nyama video menshi sanki kipe ari hetswe cyane n'umusigorira onana igorira ikinana igorira ikinana ryo ubushize kugira nashoye kumenya biturutse ku bakinyi cyane cyane bagorira akubwira ko ruvumbu yari ramataga cyane ku bakinyi bagorira ariko ubwana ko bwiruka cyane ntago bureka ngo duhumeka bien sûr usicyo bisobanura niko yiramataga mu kibuga mu giswahili ariko ubwana ko butature ku mwanya ngo duhumeke umutoza aravuze ati nawo nkeneye umukinyi umatembera yaratemberaga cyatembera hari one hari biro deja hari mu mantari makumva ko atashobora gukora afasha abandi ikindi kugira ngo azasoze iminota 90 attention niho ni vote turimo turavuga indi sprint hanze y'ikibuga hanze y'ikibuga aragoye kugera umva ko yagarutse twigendera ku mazina gusa oya yaba ari izina ruvumbu yamwaye ko ibyo ujyo ha ruvumbu wabishaka mu ndimo washaka mu ndimo kinyi gusa icyo ni kimwe icyakabiri ariko nanone niba ugiye gusimbuza ruvumbu na onana zana bakinyi tubona ko ari upgrade kuri bo nanone wiza n'abakinyi bari munzi yutembera mu kibuga igikomere kurusha ibyo byose umutoza yahageze
amaze imisa akoresha imyitozo akoresheje match amikari wamuhaye chance niba ashaka umuntu hariya muhe chance yihitiremo ikindi kinakomeye amakuru hari nuko yamaze gusibura abakinyi batatu be adashaka kuvuga kiri très important kiri muri ngo procedure administrative uyivuga amatsinda kumunwa amatsinda n'ibihumbi 400 by'amadorari menshi buri wese araya visa shora amafaranga cyane cyo kintu gihari ejo nijo nibwo naganiraga na Shenda amubwira Shehe sharambwa ati nago ndaguma ngiye muri yo nostalgie cyangwa gukomeza kurira ibyatambutse ko Rayon Sports no saison Sidik izicuza ku rugero runini kutishyura amafaranga Abedi yabaciye kirumvikana izayicuza kuri kuko nanone attention si byoroshye gupfa kubona umukinnyi uza kayite ya Dabuta muri championnat iyo regret ni ngombwa izayicuza Prezida ati nago nararira umukinnyi ku kibuga Prezida ntago uzajya mu kibuga niba bikomeye ejo aya ni amashusho yawe uhanga ni Prezida oya Luka sibyo muri mita iyo mu bayobozi mu bantu ba Rayon Sports niki aya mashusho yasobanuraga ibyo bavugaga ntabwo mbona dukomeye dukeneye abandi uyu nesi dukeneye dufite ubwoba bw'uko turi kubona ino ikipe dukeneye abandi bakinnyi iyo mvugo yari hari amakuru ngejo namenye mu masaha 11 nuko Rayon Sports yamaze kudesida kwinjiza abandi bakinnyi batatu bashya ya nicyo mvuga mutoze je yari bitugarutseho batatu bamaze kubasibura bamaze kubasibura uko bishe ariko abo batatu na prefera ko ibashuwa y'umutoza rwose birashoboka uko hari giye uzanira umuntu umutoza ruka umutoza afite amasezerano y'umwaka agiye gutoza Rayon Sports ah na mafoto ya president buriya byangwa mu cameraman no mu photographer aya na mafoto si video oya none se ruka abashe kugufata wifashe byageze ku munota wa 70 Rayon Sports itarashuta mwizamo nta kintu nta kibari yana n'abakinnyi batanukanye hakiri twari minota 45 Rayon Sports yarangije itanateye na corona niba ntibeshye oya abantu bari buko yifashe bwana Jean Fidèle Wayezu yarenga 45 ngiye unatunga no kubona Rayon Sports itarwana idashyiramo imbaraga zishoboka zose harubwo ngiye ni kuri uyu muhungu ejo yarambiye ngo umusuzi manager no twarahuye kandi ngiye urumva nabonye idashyiramo imbaraga zishoboka zose ngiye nuko atavuga franchoma ejo sinamubonye muri stade inde namubonye muri stade umbwiye urumva idashyiramo imbaraga zishoboka zose kugira ngo ibone uriya mukino aya mafoto nshimishwa nangiye umwana aza kumiga kamfoto nongeye yari amaboko abiri ku matama abiri we yari amaboko abiri yego nkuko ra yesije ntabwo bikunda abafotografe barabimenye kutabikunda bajye bambara ubwo ni wari uri mu shusho ya Patrick nanye nuko nari kuko nari maze gutanga itangazo ningiye nanye itangazo umfana wa peri kuri 12 eh ukunda gutangaza cyane wenye 45 itangazo yawe ari attention mu mugongo wanjye numvaga ngo Rayon Sports titinzeho gato ya kuko igomba guhagarara urwana mu mikino mpuzamahanga na gorira ni ekipi savaira unga gorira cyari ya no kuguma mu cicuro cy'ambere ariko gorira cyari ya yindi antenne yinjizemo amayirema nabonye gorira ifite ikibazo ni muri za axis centrale naho ubona ko hanyuma parapara ariko baratambaza gatera ku mukino ushize nari ndi kuri stadium yambwiye ko ari equipe nubundi zagurana no seso oya iracyari ya yindi technique ma mu gukina nimero 3 na 8 babo murera rero avugamo abandi batatu bashya bazara abana bume this men imbere ko championnat itangira ngo bashobora no kwerekanwa kuri wa gatandatu kuri ku munsi w'igikundiro sawa mukino urangiye ngo bashobora kwerekanwa batatu bashya ugize umwaka bakaza none wari babi kabaka kubayeho uranyanyiga effective rebe yuzuye ikindi cyakabiri abo bakinnyi batatu bashya kuri liste zagombaga gutanga iterenze tariki 31 baratanzwe bagize bashyizwe kuri liste wenda ari imyanya yasigaye no nubongeramo nta kibazo wemerewe kuba kugeza tariki 31 z'ukwezi kwa 8 ariko bagakina mu kwezi kwa mbere sasita